Twizere ko mumeze neza, nizere ko muri amahoro nta kibazo na kimwe gihari. Natwe nuko gahunda zimeze neza, turakomeye, turashimira Nyagasani. Niba utameze fresh, ihangane, ni ubuzima, n'isi niko imera. Hari igihe nyine ubuzima budutera kutamera neza, ariko ujye ubyihanganira, ariko usenge cyane. Nuko gahunda zo zimeze, pasite ntago se byagenze neza ko ndi kubona uruhu kwayuraho. Nta kibazo Byagenze bite se ko uruhu kwayura? Nta kibazo. Nta kibazo. Meze neza ariko meze neza ni ukuri nani shimwe nanjye meze neza amina ndashima Yesu kuri twese ntagisha nego mpagaze uko abanzi banjye babishaka ariko abanyarwanda bagira inyuro mana ngo simeze uko abanzi banjye babishaka nta muntu utagira abanzi hano utagira abamurwanya hari igihe bakurwanya bagashituka birwanije ubwabo bakitera ubwabo bango batera ibuye rikabagarukira rikabamena umutwe kumwona zimeze ntabwo uhagaze uko abanzi babishaka ahubwo uhagaze uko Imana ibishaka yego uravuga uti mpagaze uko abanzi babishaka this mabure waramushyingiye nta nibyo nzi sinzi niba aranashyingiye ariko ubundi kuki nabonye ubukwe bwaciye ku Iriba TV ntibunyure kuri Baraka simbizi kuko abantu batazi gushimira ngo hari impamvu ikiganiro cyabereye muri sari wanjye tumuhamagaye maze ntiyanadutumira ntiyanatwereka umugore yakoze ubukwe mabure turakunihenze na Baraka kuri iyi Baraka TV kandi link ndayimuha njye ntabwo nyine ariko ikibazo iyo buriya reka nkubwire ibintu utazatindaho iyo utinze ku bantu uhorana ibikomere utazakira iyo utekereje ku bantu gusa buriya buriya kwibagirwa ikiraro wambukiyeho ibyo ni ibintu bisanzwe ukagitema nkawe utazasubira inyuma ngo ibyo ni ibintu bisanzwe nawe imyaka umaze ku isi ntabwo ubizi nanjye nabimenye nkiri muto kuri wowe mabure mutaganda mabure pastor turakunenze nge na Baraka TV uyanjye sindimo munenge ku bwawe kubanza baguhaye inceceka sha uya nakeceka ntabwo nzigiye ubukwe bwabereye sinzi naho bari sinzi aho berekeje ubukwe burangiye ni ukubyumva nk'uko babyumvise nawe sinzi aho ubukwe bwabereye cyakora icyo numvise ngo ni pasa mutesi wawe wabaye marene oya ntabwo yabaye we yarabatekeye cyangwa za dekorasiyo yaranabatekera ok ubwo narabyumvise nawe urikumva ko nanjye nta makuru mfite pasa mutesi ntahabwa umugisha imana imuha umugisha umukozi w'imana cyane ariko mabure turamunenze ariko pasa mabure turamunenze nabure oya katureka kumusaza azireka ibisha reka tureke kumunenga azisubiraho simbizi ntabwo ari ngombwa kuko ntacyo ntacyo byamfasha imana ishimwe ko yabonye icyo yari akeneye naho ngiye kugaruka iwanjye ndumva ntacyo byamfasha kinini cyane kereka ngura iyi modoka nawe kuza kumwangara amemba aza kamudumbi 30 10 ngumva byamarira iki atabitekeje yabitekereje byaba ari byiza ariko kubimwibutsa byo ni ikosa kuri njye umugabo umwe yagiye mu nzira yari ari ku rugendo arangije afata imisumari aracukura ya misumari arayifata ayishyira mu ahantu muri ya nzira kandi yari atwaye yari ku igare yagendaga n'igare noneho kandi hari ahantu hasa n'ahamanuka noneho aragenda aza kuzamuka arahanyuraho nyuma noneho yongeye kugaruka yibagirwa ko yashinze yateye imisumari yibagirwa yanzira akanyuzemo yayiteyemo imisumari shamburayeri umusumari utupfumura shamburayeri ngo rupa aragenda arenga ku muhanda ahita apfa kubera ko yafashe imisumari ayishyira mu muhanda kandi yirengagiza akawunyuramo nuvuga ngo yari ateze shamburayeri yarateze imisumari shamburayeri z'ayandi magari cyangwa n'izindi modoka n'amapikipiki ashiduka ari we byahitanye rero buriya si byiza kugira nabi aho ukigenda cyangwa ibuka aho wavuye bibiliya yavuga ngo ibuka aho wavuye ukagwa wongere uhibuka wasubira njye mabure ntabwo mushima mabure yarahemutse guhemuka ni uko ubyita gute guhemuka reba umuntu waje kuri Baraka waje mu rugo dukora ikiganiro akura umugore kuri Baraka hanyuma ndamuhamagara nti mabure waje ko atandukanye n'umugore waje ko Baraka akaguha ikiganiro ntiwanabyumvaga akura umugore kuri Baraka
yanaguhamagara umunya Canada umwe America eh muri America eh muri leta niba ngo yitwa bino nk'ibyo hiryo rero reka tumugaye nabone iki kiganiro reka tumugaye ku karubara twebwe ntidukoze amakosara byiza none se iyo uhamagaye umuntu ndahuze umuntu ho ruhuze mbere atarahugaga ubonye umugore rega se bambwiraga ngo kuje ntumbonye madamu nta kwemereye se nese byiza ari kumeze neza nta kibazo bimeze neza nawe imana imukomereza urugo rwose imana imumugisha zarwe abashyitsi byo kwakira abashyitsi zamuha imbuto zose z'umugisha imbuto zose urubyaro imbuto y'umugisha urugo rwa rutunga rutunganirwe nibyo siko bimeze se ntegereje icyumbwira oya nibyo nibyo nukumwifuriza ibyiza ducyane nukumwifuriza ibyiza so pasta kuzana kurongora ni byiza dushimire pasta Mutesi nawe wabigize mu ruhare washingiye gasenza ndamushingira ndamushimira yashingiye indiye yashingiye azagushingira buri agira decoration pasta Mutesi nziza azayinwerera sinema byumva nagirana ntuze no guteka oya nima byumva kugira ngiye mbye mbihamya na byemere ka zabinkorera nabo ni kiganira arabyandika muri commentaire arabyandika muri commentaire arabyemeza Mutesi wemere kuzabinkorera ibyo bintu azakudekorera azandekorera no guteka nkamuha udufaranga duke abatetsi beza cyane azanwerere mu udufaranga nyine nzamu udufaranga kwa deplasoma kugira ngo muzavuga ni igiciro cyose w'intwerera nayikure mu giciro oya ngo wapi kubera iki ati ibintu bye kwako babihenze Pastor Mutesi ni mama mwiza cyane nimba tuzavugana miliyoni enye nzamuhimwe oya kuko Mutesi natanwerera miliyoni eshatu ntago azaza mu bukwe bwanjye kubera iki oya ngomba kunwerera miliyoni eshatu nubwo ngo itegeko nubwo gutwerera hari igiciro uzashyira uti kubana kubana hari igiciro uzagomba kunwerera ubwo gye nangahe miliyoni ebyiri hariya gihe wampaye angahe siyawe naguhaye yari ubushobozi bwanjye kandi umurusha ubushobozi nanjye n'ubwo bushobozi bw'icyo gihe reka tuzashingire ku bushobozi zawe oya nshingiye ku bw'ubu ngubu ahubwo nureba nabi icyo gihe ni nkuru uko zizaba enye ubushize banze ko sarunga zaguha imodoka ugendamo none ubwo koko kereka niguha iriya rava yanjye gore yariya ava intwara mu bukwe se ubukwe bwanjye namwinjemo nabi ubukwe bwanjye namwinjemo nabi rafika twara umugeni oya wowe uzagenda muri veriti nk'ebyiri yego hanyuma ubwo iyo sarunga hariya warayanze ya oya nanze ko yantwara ariko nta kibazo azaguha zawe adagutware ye nta kibazo nayo nanze nuko yantwara cyangwa agasigamo yankoni yajyaye yicaye musa oya ariwe ugutwaye se Sarunga se kuza ubwo muri ADPR banshingira koko se babuzwa n'iki babona Sarunga ntwaye uko yagiye ejo bundi ku murambo se gushyingura Theo uyu musoro nayo urumva ibintu yavuze ari iby'abakristo ngo yakubita umurambo ibiki ngo Theo ngo abantu babyumvise nabi abantu babyumvise nabi babyumvise nabi uko yari yabivuze se ko yari yabi siyo ntuzi siyo rangaje yagiye nje nta kibazo nzamwibariza mfurwate ariko rwashegesha abantu kabisa dukomeza umugore we cyane bikomeye abandi inshuti na famiye za Donati nabo mu Bugande nabo bari mu Bugande ngo haremo katana nabyumvise ngo bari abagore uri amugore n'umugabo ngo bari barataye abafasha babo muri Amerika bango bari basanzwe bigirira Imana bakire nimba yarabakire n'imitara nabakire nyine bashye nuko nyine nikisiremye ijuru ritangwa n'Imana twe ntabwo tubizi yego ijuru ritangwa n'Imana reka tubifurize Imana izashingire ku mirimo yabo myiza baba barakoze izashingire ku gakiza kabo ibyo byose ni Imana ifite uko kuko niyitanga ijuru twe ntidutanga ijuru umwonyo ukuntu byagenze twe tugira amarangamutima twe n'umunyabyaha tumwita umukiranutsi cyane ahubwo umukiranutsi tukamwita umunyabyaha rero reka dusaba Imana izashingire ku mirimo yabo myiza ishingire ku gakiza kabo ko bari babakiresa umwami mukiza ko bakiranutse ko babi byimbuto mwisi ibyo ngo iby'Imana izabimenya ka izabishimira ariko ngo bari bagiye kugira nyine nabonaga imiryango yabo ikubananuze imitungo ngo n'amafaranga yagiriye hariya ariko ubwo yatabaye yajyanye ntago bizabagwa amahoro wiramye aramakuru wabimenyeho wowe n'umusaza twaravuganye se wabo wa uriya mudamu devota nyuma yaho ariko waje kuboneka undi unafite n'imitungo rwose uzi n'imitungo yose ahiri
ya devota yamazu yose bari baragusenye eh devota nura mugabo ariko bari basize mu wanagiye no kubafata ku kibuga cy'indege ndetse uwo yagiye kubafata ku kibuga ari kugwa n'umugore we ariko bari barataye imiryango yo muri America n'ubundi nkuko bivugwa nyine bari basize imiryango muri America umugabo yari yavuze ko agiye gusura abantu mu yindi state ya America n'ishutize atabwiye umugore ko agiye muri Africa yego hanyuma kumbe yigereye muri Katano uwo mudamu Devota baza muri Afrika rero ni ikigano ngire ngo tuzakora ikindi gihe ni sinzi ibyo ugiye kumbaza niba nibyo byari birimo simbizi birimo byose biramutse birimo rero ahantu byanditse ntabwo akajenda kanditsemo details nkafite hano muri kubanza ukazane umwana reka ngire umwana areba hano kane te pasta bari tusigaye wandika ibintu byose muri agenda kubera iki kubera iki kubera iki impamvu iyo mbwiriza ntegura mwana ntategura muri agenda nyigisho y'icyumweru nabafite igiterane nkategura nkandika inyigisho y'igiterane yose gutyo rero rero nibindi mbonye nk'inkuru nk'ingiyi nzandika ahantu kugira ngo nyagira umuntu umubwira ikindi kintu nzashingireho tugana ariko amakuru ufite naya ngayo nayo bayiza nawe ndamenye batarayiza ariko wabonye iriya nkuru yari yarasajije abantu ejo bundi sabe yari mwarashimye imana ati nshimye imana ko kanembagiye kwivuza ti babandi bavugaga akazamo n'ibintu by'amatiki imana ishimwe mitanekereza kuri ba Scovia nabandi nkabo Scovia yarasabye kwiriya nkuru ntabwo Scovia yasabye kandi sabe nawe umwambaro urugamba aracyawambaye yakoze icyo yagombaga gukora yagize neza kuba barahagurutse bagafata imodoka bakajya kwivuza bagafata indege reka dushime rero tuyishime nyamukuru tuzashima tubona ya muntu uvuga ati ndashima Imana ndashimira Sabe ndashimira isi yose abagize icyo bakora twese turimo twese twarakoze si bose simbizi ndavuga ibyanjye hanyuma nakira n'iryo shimwe rikomeye tuzaba dufite kuko twese nibyo twifuza kujya kwivuza kwiwe murakoze mese mwashaka kujya ko yivuza yego ariko ntabwo ari bose dariya nkuru yateje ibibazo ntabwo ari bose kandi buriya nta kintu kitagira kirogoya nta kitagira kidobya ati Sabe ari gukora fandare na Scovia temu kariya kantu haraboka ise gafata ku mutima bagafasha kubera iyo bari gukora ntibakora abandi baravuga bati kama kubera iyo mpamvu tugiye gukora tunarusheho urumva rero buriya Sabe na Scovia kuri Dr. Kanimba buriya hari icyo byahinduye ku ruhande rumwe cyangwa se urundi ariko icyo dushima Imana wa mugani wa Sabe ariko Sabe nawe ntiyantwerereye Sabe ese abantu bose batabutwerereye uzajya bavugira kuri kamera wowe bose ngo afite impamvu wenda yari mu bushomeri afite impamvu wenda yari mu bukene ari burayi yambwiye ko azantwerera ntiyantwerereye ariko reka mutegereza afi burayi Mwese bwana bwana ni hari burayi harya bura ntiyohereza amafaranga nase arayohereza nase ntago order imiti babo ngira ngo order imiti ni kuri bari abafite amayero amadolari ibintu nk'ibyo na wese nase bo yagera agakoresha amanyarwanda zagutwirira ariko amafaranga aje nyuma y'uko niyo meza buriya numa y'Burundi yatubiye Rwanda irayibwira ngo guhuguha Nino wese waramutwereye mu bukwe bwe. Namuhaye views nyinshi. Namuhaye views nyinshi. Naze muri views. Oya shatse tutaramenyana. Nishatse mutaramenyana. Wari wamusura mu rugo rwose? Yese. Turaziranye. Wamusuye mu rugo? Wamusuye mu rugo? Gusura mu rugo umuntu rero buriya. Eh. Buse nkubwiye ntarubena ariko ndashaka kugusura uti nzakubwira nse ntegereza kuzambwira niba ari umwaka uzambwiramo niba ari imyaka itatu niba ari ingahe ntacyo babitwaye utegereza upfa kuba waravuze uti kanaka ndashaka kugusura nifuza kugusura mu buryo umwe cyangwa se ubundi reka tumukomeze kabisa nagiye mbona abantu bavuga amafaranga hari Nyamata nimugoroba eko franga arabyibushye mana yanjye we anete murava rwose yakoze akazi kandi gafranga ni inshuti ya Sabe sana ndabizi bavuga ko nawe wabahuje na murava ok
Ok, sabbia, ora mo si ingira mwiza. Mamuranga. Mamuranga mwiza. Ma tu hano nyamata nono? Ya hirji mayanji. Uraba suwe? Uraba suwe? Oh ya. Yeah. Yes. Ya tuwenda hazi. E uraba hazi. Neku muhanda. Yeah. Mani bubachiri. Amena. Nani bubakire kabisa. Amen. Agafaranga nabonaga ari kuvuga ati umuntu akaza ati njye pastor bakingiye gafaranga. Nta nazi ntunaziranye. Ati numi handi zakoresha abana amabara. Ndakavuga ati ntiwantumiye. Ndakavuga ati usize abana batatu n'umugore. Eh ndakavuga ati ntiwantumiye ni 2050 wohereje kuri telefone yange se urambwira ati namenye kufita ubukwe. Hanyuma nkabihera nkavuga nti nyamure ku bukwe buzabera hanga hani karibu nikaze. Eh ariko yavuze ukuri. Nta kuri. Eh. Yavuze ukuri yego komeye cyane nyuma mvu nawe utatumiye abantu benshi aba natumiye bamwe muri bo babaye imbura mu maro ndege kubyinjiramo no bintu byose ushaka kubivuga kuri kamera ukayiriwe mu biganiro na Yongwe na Kanaka n'abari kwambara bajya mu biganiro kwa Yongwe arangije akansha mani fashe vitari uziko vitari hari mubambara kajya nawe akajya mu biganiro kwa Yongwe yo ari umuntu wanyandikeje ngo ari kwivugira vitari ngo dutekereje kuri ari kukwambara nti ngo akagwakana ngo di ese yagwakaneye kubwa impamvu ya vitari naramwumvise bitewe n'amateka ba muri ADPR turayazi ariko hari abo ntakumva nkabande nkabande bagiti mujisho bagiti mujisho ni bande subo bashaka kuba barimo Ruberi ya Ruberi yarahari da Ruberi waruhari ariko nyuma yaho nawe wahisiye mwiganiro kwa Yongwe kwa The Vibe nziko kazi nkore ariko muravibura muri The Vibe Yongwe akubwira abantu bakitse mu bwe bwawe bose arabakumenyesha ikibazo se ko nababonye mu rubwo buko nuko nyine yavuze amakuru adahagaze ko Juste yarabivuguruje wabonye ikiganiro nakoranye na Juste ku Rugendo TV ntabwo ndaje yarabivuguruje aravuga ati nabeshya ariko nshaka kuzaguhuza na Yongwe mugakora ikiganiro muri kumwe kuko iyo abantu ubundi abantu benshi muri social media bazi ko we na Yongwe muri abanzi niko abantu babizi mugakora ikiganiro mukabwira abantu bakwahujije ko nta rwangoro hari hagati yanyu tubabwira iki mukabwira ko nta rwangoro hari Habi ni bintu wambaza ufite umubaze utambajije bya Yongwe. Habi ni bintu wambaza utambwiye ibyo muzamuza na Yongwe. Yongwe menya mwana yene banye. Yongwe menya mwana baneranye kabisa. Yongwe. Menya mwana mwaragiranye. Ari nabwira ubusekirita gusohora nasohoka nose katari iwanje nabigenzana nyera kwa gusohora gusohora mu byangora umuntu uzanye amazi nayo ngo hano bintu musohore nika ngero bagusohoka byangora yongwe hano nta hazi nta hatuye yongwe nta aje kugusura mu karibu se yaje ko kugusura mu karibu Adwashaka gukireya batiko hagati yako. Pastor rero Theogene arapfuye abantu benshi bakira abantu mu gatebo ati barashinyaguye uribereye mu bukwe urapfu rwa Theogene we warubonye ute. Kurikije uko byamemeza byagusanze mu bukwe urukutabara. Urukutabara. Nta bindi wamba. Uko ufite mu juti wawe? Ngo nabuze uko ntabara. Cyewe. Nikiryo naragiye yo kaje vuba ntarabana muri rwe. Nakubonye. Eh naratabaye naragiye ku kiriyo naranatabaye nagiye gusezera tugaruka muri ADPR gakinjiro hanyuma ya ni rusororo. Ko buri mpamvu. Ahubwo se si wowe wari uri kumwe na Yongwe mu modoka 15. Ni kumwe na Saronga mu modoka. Eh wowe. Ah. Ni kumwe na Saronga twaturukanye hanyuma Nyamata. Turajyana. Uriya munsi se? Reka reka. Kuri. Cyatari wowe wamufotoye se. Umufotoye ari kumwe nande. Ariko hari abanyamakuru ngo bahaguriye kugira ngo bafotore umuntu. Bafotoreye Sarongo na Yongwe. Simbizi. Ese nicyo cyari gihagurukije Sarongo na Yongwe. Nyine urumva nabashinyaguzi. Nabashinyaguzi kuko Sarongo buriya ni umuntu ukunda gutabara.
rega hirya hirya abantu bajye bamenya ko abanyarwanda n'abanyarwanda ariko kuki batajya bavuga rutanga rw'amaboko rutanga nabonye yaratumiye abantu ngo ku itariki eshatu z'ukwa munani ngo azagende ngo hazaba hari umuganura kwa rutanga nanjye yarantumiye nawe yaragutumiye uzaburiyo uwese kuki ushaka kumenya aho nzaba ndamutumye uzaburiyo kuki ushaka kubimenya aho nzaba ndi nagira ngo nawe ifite gahunda kuri eshatu kugira ngo uzaze dusangire nzaze abakurakoze cyane kuko nzaze byarutanga bisa 12 ibyanyu sinzi biryari uko ibyacu yego byacu bisa 12 n'igice nzaze yari z'umugoroba z'umugoroba kuma nzaza kwarutanga amazi 30 hanyuma se mese urukugira ngo sinzajye kwarutanga kubera iki kubera iki udashaka ko nzajya kwarutanga ntanga rwomba uko nze nkwereka ko atantumiye nkwereka ko yantumiye reka reka rero ni atari ntuzeba yambwiye ngo ahantu uzahabure mwene imana sangiriza abantu sibyo ubu ahitamo kano gafoto akabonye yego wambaye ikositimu ninde wambaye ubururu ninde uyu nguyu ni wa musizi witwa wundi bigeze gufunga munze muri kovide yakoze ubukwe uwo ni ntuze uwo winanga ninde uyu ni deo uwo hejuru ni Nzayisenga Nzayisenga dore ntuze ndashima nzaba hari abantu benshi hanyuma undi eshatu z'ukwa munani rwose undi ninde ndi abandi ntabwo mbaye yesi uyu ni Sanzabera ninde uwe uwe nabandi ndi sarongo ko ntawe mbona mose sarongo kwande ko rutanga ngiye nese ari ishyirahamwe ry'abapfumu rihari ngo wari wabonana na rimwe ku buryo ubyibazaho yego abantu yagiye ari ishyirahamwe ry'abapfumu uzi ku buryo uvanga ku cyangwa atabatumiye ariko yamutumiye nk'abantu azamutumira nk'abandi ariko ku munsi wo kwibuhoro yakoze agashya muri Nyamata byagenze bite yari yazanye abantu itapenda va muri ibyo yateranyije Nyamata nzima abifuriza umunsi wo kwibohora ate yabikoze ate uzamubaze uti numvise ku munsi wo kwibohora ngo wari wateranyije Nyamata yose sinamubaza kandi ubimbwiye niwe wabikubimbwiye njye nabonaga abantu bakuberekeza berekeza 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 abayobozi abaturage abaji bose aho ngaho ni for free ngo byari for free byari for free imana ishimwe kabisa nuko ari umupfumu ariko ubundi agiye ibikorwa byiza nuko ari umuke nuko ari umupfumu ariko wowe ntuwo mupfumu se oya ntundi umupfumu hariya ntumwana mu batambyi ngiye ndumona mu bantu umupfumu bisobanura umuntu oya kureba ibyatambutse ibihari n'ibizaza niyo jambo risobanura gutyo niyo jambo risobanura umupfumu wese uri umupfumu wowe uri umupfumu Samweli wa mbere 96 uri umupfumu aravuga ngo kuri ubu witwa umuhanuzi kera yitwaga bamenya yego umupfumu bisobanura bamenya oya umupfumu ni ikihe kinyarwanda ni mu cyongereza ni mu gifaransa buryo umupfumu turi kura mu gifaransa tukagira mu kinyarwanda ni gakondo gako umupfumu ni gakondo oya eh ni muri abo ba gakondo oya kuri kwimana bihuriye nyamara nibyo oya nuko bavuga ngo umupfumu ngo ni umuvuzi gakondo ariko ntabwo bivuze ngo ntabwo umupfumu bisobanura ngo gakondo umupfumu eh yaroga saronga sararoga saronga araroga sarongo simbizi ntabwo ndavuga ngo andogera sarongo ni umuvuzi gakondo yego umupfumu ni umuntu mose umuvuzi gakondo ni umuntu uvura indwara ibisazi n'ibindi mu buryo butandukanye mu buryo cyangwa se ubundi soba ni abantu bakoresha imiti biraho twebwe rero dukoresha kwizera n'ijambo ry'imana no gusenga yego no gusenga niyo mpamvu twebwe dushobora gusengera umusazi ibisazi bikava bikagenda bitewe no kwizera afite no kwizera ku musengeye nuba ngo umwe ashobora kwizera ndatizeye ko Yesu yarabazaga ngo mbese wizeye gukira hanyuma usengerwa ukeneye kuvurwa rero Yesu akavuga ati nizeye gukira
ndizeye. Yesu akavuga ngo kwizera kwawe kuragukijije genda amahoro. Ah tubeke naningiye guseka nibuka nuko ko turi mu makuru. Kendisi yasetse gakuru mu makuru. Gakuru hagarika makuru aba uruguseka iki turi mu makuru. Abuga turuguseka iki turi mu makuru. Yagiye kubanga muri Afrika yepfo nga abanga Afrika yepfo. Kandi saba aturitse arasetse. Undahagarika makuru ambwa ati uruguseka iki turi mu makuru. Hondi Angel Berry nawe aravuga ati nibyo kandi koko turi mu Angel umutabaruka Angel Berry. Nese pata nyuma ubukwe bimeze bite biracamo. Nyuma y'ubukwe bimeze neza. Ndashimira Imana nyuma y'ubukwe mfite igiterane mu mujyi wa Dar es Salaam. Muri uku kwezi kwa ntangiriro z'ukwa munani. So mbwira b'i Dar es Salaam rero mbabwire ngo watu wa Dar es Salaam mujiandaye nakuja kuhubiri Kinondoni, wilaya Kinondoni, karibu ya Dala Maji, Kinondoni. Mungu nabonye nawe ubukwe bwawe bwararangiye ufite abantu inzika ngo haraposo ngo bashatse kwica ubukwe bwawe ngo haraposo ngo babujije ngo abantu. Umwe ntabwo ari benshi. Numwe? Ninde? Ninde? Ntabwo mbizi. Namakuru yaguhaye ko ari umuposo. Umwaposo wahamagaye abandi. Ndavuga ngo ubukwe bwa Claude ntibwabaye bwapfuye. Hanyuma cyakoze umwaposo afite umugore n'abana ubona ko bwarabyaye nkamubaza nese buriya umunsi yashyingije umukobwa itariki y'uko yagera abantu nyamakuru ba Rubere bakandika mu bwa bukwe bw'umwana wa Potere runaka bwapfuye butapfuye bizamushimisha rero umwaposo yabwiye abantu ko ubukwe bwawe butabaye butabaye kandi bwabaye mwirirwe mujyeho bwapfuye mwifatira izindi gahunda ubukwe bwa Claude bwapfuye urumva ariko boso nta muntu ukundwa na bose pase nta muntu ukundwa na bose ugomba kubyihanganira sinyoza impamvu wabigize ikibazo nse uko bwari bwapfuye bwari umarese kuwe ntiwari uharise nse bwapfuye wari uhari ntiwabonye ngo bahambaye ibyera we bahambaye ibyera baraje nabonye mu kugenda muri vewe umwuka w'Imana yari kumwe natwe ineza y'Imana yari kumwe natwe Yesu yari aburimo mbese mu buryo bumwe cyangwa ubundi mu munezero udasanzwe kubera kuzana umugore uziko nawe batangiye kuba inzobe kandi ndashimira buri muntu wese wanteye inkunga mu buryo bw'amasengesho mu bikorwa mu mafaranga ibitekerezo bene uwo nguwo ntakabure kunguka ibyo azajya akora byose azajya ahabwa umugisha batangiye gusa n'umugore batangiye gusa n'umugore rwose abaturage bagira abana basa abaturanye babyara abana bose ibyo wapi wapi urumva nyine isura ye n'inzobe ntangire yo mwegereye ubwira nk'umugabo ngo sharini yemuha kabizu isura irayegereye iyindi akabizu gahindura inoze akabizu gahindura inoze urabona nk'iyo nzobe yawe umunsi washatse wa mwana niho bizaba urumva hari amavuta wisiga uhita utangira ukisiga andi mavuta mashya kugumye kwe wisigaga wabiki ugakaraba tuzi dushyushye tukaza hafi aho sheru bakaraba amazi ashyushye cyangwa nakonje wihitiramo nuvuga ngo rero gushaka ntako bisa ariko kubihagaramo nibyo bya mbere atari ugushaka ngo umuntu ajye mu matiku mu budode mu budodore ibyo wapi ariko urugo rwiza n'ijuru rito nabi biranika itubwira urugo rwiza ni n'ijuru rito n'ijuru rito yes nyagasani nazagukomeza mu iryo juru rito ryawe bizagende neza naho abaposo bashatse kwica ubukwe bwawe n'abataraje kwambara bihorera ubukwe bupfa kuba bwaratashye kuri ibira karirimba azakuririmbira kuri uwo munsi undi munsi azakaririmbe kuri uwo munsi kihorera mbere na mbere isi kiremwa Imana yaremye ibintu byose irema umuntu ngo abitegeke nyamara we yabaga wenyine iyo mana ikwiriye gushimwa iyo mana ikwiriwe gushimwa none uyu munsi isezerano Imana risohoye kwa Ruberi risohoreye kura Ruberi umufasha wiwe ni izina ryese wenda rikupye
ibisomizi biri hanze bitazasomira n'aryo ibisomizi bisomira ibyakuye gusomira bitazasomira umufasha wa Robert isomira ibyakuye gusomirwa ko hasigaye hari ifuku zisigaye zijya kwimba ingo z'abantu indirimbo ni nziza ahubwo ijwi ririmbamo n'ibyo ribi indirimbo subiramo wumve oya indirimbo ni nziza ahubwo subiramo wumve nyiririmbe wumve ijwi nicyo kibazo mbere na mbere isi kirema Imana ya reme ibintu byose ijwi iracyari ikibazo ngo abitegeke nyamara we yabaga wenyine iyo mana ikwiriwe gushimwa iyo mana ikwiriwe gushimwa tuyikunde tuyisenge haleluya iyo mana yaduhaye umufasha ndetse mwiza yamuhaye niyo saba hanyuma izina rya fiance wawe ndariretse kuko zafuku ziri hanze zigere zigasenya inzu z'abantu utazinjira muri telefoni y'umugore wa Robert utazayinjiramo nahubwo bayinjiyemo n'ibyo byiza iyo byiza oya buriya ugira ngo Vitali ntari mu marira ari mu marira ateye ubwoba pasite hari intego umuntu ashaka urugo rwa mbere afite urwa kabiri rujyana intego imeze ite ibitandukanye n'iyo urwa mbere sorry intego buriya rero reka nkubwire bya kabiri bishobora gukomera kuruta ibya mbere yego ariko intego zikujyana ahombi bitewe n'impamvu uranundeba nka kuriya Vitali n'umugore we Diane baramutse basubiranye buriya bazamenya uko buba ku rugo bye ubu twese twirirwa tuvugira muri social media baye umwe agenda notinga umwanzi undi notinga umukunzi mbese bamaze gusubirana bazavuga ati uzi ko kanaka twanga uzi ko kanaka kwanga uzi ko kanaka nyanga uzi ibi nibi muri ubwo buryo mu buryo bumwe cyangwa ubundi rero buriya mbwire n'abantu turimo turavugira kuri social media mbwire n'abagenzi banjye muvuge muziga umunyarwanda byawe umwana mwita vuguziga vuguziga n'ibyo byongeye ku mubano w'abantu babiri rero oya bari no mu Rwanda ngo ahi mashini yanyuze ntabwo hagaruka ngo anyura urwango imashini idodikiza imashini siki cyangwa idodiki imashini aho yanyuze ntabwo hanyura urwango kirazira niko gahunda zimeza wese ko rwahanyuze we ko rwahanyuze nta mashini ugira oya nta ruhari nta rwango ruhari irongera ikaca yongera ikaca ndakubwiza ukuri uko byasa kose buriya ntureba nta munezero uhari waruta kuba umugore wa umugore n'umugabo bashyize hamwe urugo rwiza si amazu meza si imodoka si amamodoka urugo rwiza ni umugore mwiza urugo rwiza ni umugabo mwiza urugo rwiza ni ibitekerezo byiza byubaka rwa rugo iterambere muzageraho mukaba ariryo musengera mukavuga mutariko shami harya ubu turifuza kugera kuki bakabitekerezaho urugo ni rwo rwitwa urugo rwiza rero uyu munsi wa none mbwira abantu ngo mukagumane yavuze ngo keba nayo abantu ntibagabanye amagambo kuko ejo aho bukera Diane na Vitali bazatureba imboga mu menyo neza bate imboga mu menyo kabisa ibyo byo rwose bazatubabarire natwe bazatubabarire turavuga nuko bimeze turavuga pe bazihangane bazihangane wese ntacyo wavuze we ntacyo wavuze ntacyo navuze icyo mvuga ni ukugira ngo bubake basubirane icyo nshingiraho basubirane urwo ni rwo twifuza kuko ibyo nk'ubu hari inkuru nyinshi ziba zihari ziba ziturendinga ariko Vitali na Diane nibo baborotse YouTube cyane ubu niyo banaje baborotse YouTube muradushinja njye na Elise ariko Imana ibabariye namwe ntabwo muzi icyo mukora kuko ntabwo twigeze tuvuga iyo tubababarire ndatubababarire kuko batazi icyo bakora ndatubababarire ubabariye Imana ubabaririze na Robert Imana ubabaririze na Robert ntabwo twese uradusabira imbabazi kugira bigende
Adusaba imbabazi habaye iki? Ariko usigaye ufite akazi kuri The Vibe, usigaye numva cyane ijwi rya Rukeshi The Vibe. Kubera iki ze kwa yombi? Ajya niwe mupose wabujije abantu mu bukwe. Oya. Ntabwo ari. Eh, ariko niwe wakweretse abaposo ngo bakase mu bukwe bwawe. Ntabwo ari we. Nese kuki mbaje kuri The Vibe ngende nabo uzamubaze kuri yarivuze ko namutumira ntamutumira azaza mu bukwe uzambaze yabujijwe n'ikikuzo yageze ariko yarambiye ahantu he nayo narumvise ariko atarubeli najya mu bukwe gute abantu banshinje ko nashatse kwica ubukwe bwa corona ati banambeshye ari binyoma banshyizeho atubwo bukwe nari kuvujyamo nkaba nizeye iki umuntu avuze ko ushaka kumwicira ubukwe ati kandi mu byukuri bumvise ikiganiro nabi tibara binshinja binjaho umuntu wese ahita agira kongerana ikibazo na Corode ati ntibakuri iki kiganiro namba ati nge narivugiye maze kuvuga Pizzo niwe wambajije tese ati ubu ngubu abasore basigaye bashakana n'ibiki n'ibiki ndamubwira nk'umusore w'umunebwe urukumva kati Nima yongora giye ati nge abantu bashinja kwica ubukwe bwabo urukumo nari kubujyamo bikabyarishye kuko nge nikoreye ikiganiro na Pizzo abantu barangije kubera titire z'amakuru abantu babibona na ati nge Pizzo nivugiye ku bukwe bwa Corode nta kibi nabuvuzeho sinabwifurije nabi Pizzo nyuma yaho ikiganiro gikomeje nibwo twavuze ku basore bajya kubana n'abantu babaruta urukumva ati kuko nge impamvu bya Corode ati ndabizi neza ko Corode aruta umugore bagiye kubana ati byo namakuru mfite ndabizi neza kamuruta urukumva ndaje ndavuga nti nk'umusore wanga gukora akajya kuryama mu gituza cya nyina urukumva ngarashatse nk'uwo musore muba mwumva atarimbwa nuko nabivuze ati none abantu barangije bo biyandikira ati Corode agiye kuryama mu gituza cyande cya nyina abantu babigenderaho gutyo birangira biduteranyije n'umugore wa Corode ataraza ati byonge gyuvukaragura imishuro zirindwi birangira bibera ikibazo ku ruhande rumwe rwiwe ndamwumva arambwira ati ubwo abantu twagirana ikibazo ndi buje mu bukwe bakanseriva nkamenya bibugende bise uzabaze yonge ndi bataravuganye n'umudamu wanjye kuri telefone ubu mbere yuko bukwe mu gikari hari Vitali na kamana yongo yavuganye na madamu wanje kuri telefone mu gikari aramusaba n'imbabazi amwe rwose mbabarire banyandikiye ibitari byo madamu ati nta kibazo apotre ati buriya kuvuga ibyo umuntu atatekereje nibyo bibi none se ubwo koko ana mwiza aranavuga ati n'ubukwe nzabutanzaba mu bambere rero ntabwo njya muri ibyo ngivyo ariko iyo umuntu narabyaye n'abandi barabyaye kandi abantu tuba tukibakeneye dukenera abantu mu buryo bwo cyangwa se ubundi genda shimira babaye hafi yanjye n'abatarambaye hafi niyo mitima yabo bifitiye nibyo bitekerezo byabo buriya ntabwo ntuzakeneye gutekereza nk'uko ndatekereza ntabwo byahura ariko nabandi ndabyo kiganiro kuri ku rugendo bari kuvuga uburyo ngo kumukoba gukingura Theogene wateze umupolisi mukujya niba ari mukujya niba ari mukuva wateze umupolisi yongwe aramuhagarika arangije ngo basanga yongwe afite mideni banga kagenda uhageze baravuga ati mumureko ariko numvise ko ngari technique ari wakoze kugira ngo umupolisi agarike yongwe nguraza ngo umusabe imbabazi ngafande ngaramurekura wasabye imbabazi kandi yongwe afite amadene gute ibyo bintu sinshaka no kubyumva dore imbogo yabivuze ku rugendo TV urugendo online umusaba ikiganiro dore imbogo zabikubwira byarabaye se uzasaba ikiganiro dore imbogo cyangwa umupastor witwa Manuel utuye hano Karembure cyangwa umupastor witwa Janvier wa Wikagugu cyangwa umubishop witwa Desire wa Kimironko cyangwa mama Lionel ni muziranye hamagara mama Lionel umubaza uti 15 bahagarika Pastor Corode na yongwe bahagaritse Pastor Corode byagenze bite muhamagara bagwagaritse bagiye kureba ko nawe ufite hamagara mama Lionel we bagwagaritse bagiye kureba ko nawe ufite mwa madeni nuvuga ngo bahagarikaga imodoka na nuvuga ngo nani ufite deni yari iri mu modoka rimaze iminsi ibiri ariko ryari tararenza igihe noneho muri systeme
yari depending je nari naryishyuye umunsi ku cyumwe nari naryishyuye uwo munsi kwa gatatu mu masaha 3 niho naryishyuye noneho tujya gushyingura hari mu masaha 9 hari mu masaha 9 ngire ngo ibintu nk'ibyo noneho ryari dependinga ko rigaragara mu modoka barampamagarika nange traffic 15 barampamagarika noneho barambwa bati twabona gideni depending ariko turabona nta den ufite ndabwira nti nibyo nti byahozemo nta ariko naryishyuye barambwira bati hari umuntu utubwiye ko agiye gushyinguza Theogene ariwe mushumba mukuru ugiye gushyingura Theogene ati turebere niba waba umuzi twamufashe afite deni ry'imodoka ritishyuye turebere niba koko niba ariwe mushumba wa Theogene wa DPR ari ugiye kumushyinguza ati ko tuzi ko umushumba mukuru ari ugomba gushyingura Theogene gushyinguza Theogene atari muri iyo vatiri imbere mvamo ati nidusanga umuzi ukatubwira ko umuzi ko ari bugiye guhingwa ati ntutubwiye ko ari bugiye nawe ati we turakuzi naba muri kumwe dore imbogo turamubona mama Lionel turamubona ati nundi tusa nabamubona ukuntu ati ari katubwiye ko ari we mushumba mukuru uri bushinguze Theogene bati vamo ugende turebere ati parika ku ruhande gutya ndaparika imodoka zari nyeshi bishoboka ze mbese arambutiyaje urumva jewe sinenzi n'uwo muntu bahagaritse ninde ndumurutse sana ni na poso ndamaza na poso wahagaze baguhagaritse ati bamafashe kubera iki se ati mfite deni hari harimo samugakire hamagara samugakire arabikubwira iyo ngo yarahetse yarafite samugakire hanyuma ngaruka mbwira abapolisi iyo nsanze ari yongwe bati niwe mushumba ugiye gushyinguza Theogene Nsoro ya nawe agiye gushyingura nkuko nange giye gushyingura gutabaye nkuko nabaye ariko ntabwo ari buri gushyinguza Theogene kuko Theogene ni umwadeperi ngo si umwadeperi nange si ndi umwadeperi turabashumba rero tugiye mu rwego rwo kugira ngo dutabare umuryango wa Pastor Theogene kuko Theogene yari inshuti yacu ariko twe ntituri abadeperi umushyinguza ni umuvugizi mukuru wa adeperi yitwa Ndagize Isaki ati ko yatubeshye se urabyumva ati genda umubwire ko kubera ko umumenye genda umubwire mu gukomeza mugende urumva ndavuga na poso ati modoka ugende idenu za buryishyura kuko atabaye noneho akorwa ngira ngo yagize soni zo kumva ko bambwiye ngo nimubwire ngo nagende yatse modoka agende urabyumva hamagara mama Lionel cyangwa hamagara Dori Mbogo naguha abahamya nk'abarenga bangahe na madamu wanjye twari kumwe mu modoka nuko byagenze ngeze ngo wamuteza abapolisi wowe oya kandi buri akanwa k'abantu bagiye babanza bagire abapolisi ni abanyarwanda nabo bumva ikibazo bumva ntabwo iyo baza kuba bafata buri modoka yose iyo baza kuba bagira kuko buri modoka zose barazihagarikaga nuvuga ngo urumva bafite kamera ibicekinga amadeni nuko ayo modoka yose yatambukaga waba ugiye gushyingura gutajya gushyingura barayihagarikaga siyo ngo yari unahagaze wenyine hari n'izindi bari bahagaritse rero abantu bagiye bagira imvugo bagira uko bavuga narabyumvise nabivuga kuri The Vibe yiwa ikumwe na Justin muri icyo kiganiro ariko ntabwo ari byo rwose mu gikuri baza wahamagaye mama Lionel ariko nenga tehe kumamagana oya kubera iki se oya byumbwira ndabyizera hamagara samugakira ntaga ni ngombwa urugendo TV bari bari kumwe ntaga ni ngombwa ariko ndashaka mu zicara mu kiganiro sibyo dukora iki se tuvuga iki oya muri iki mureke abantu benshi bazi igihe twicariye se byatanze iki ntacyo byatanze menya ntacyo byatanze zicarane nayo ngo se kugira ngo ntabona ntaburaho ndari wanje cyanza buri biryo nini cyane nawe kugira ngo ntaburi ibiryo byo kurya ariko mubaye mu ndafitanye ikibazo byaba ari byiza bigatanga n'isura nziza mu bantu ngo nta kibazo ntari bi katahiwe ngatahi wanje agira imodoka agendamo nanjye ngiri yanjye mbese reka nkubaze urumva impamvu ngarukaze hari wumvise ngo ni urugero yongwe bamufunze harasabwe 100,000 nta handi biva ntiwabitanga nuko nibirenze ibyo nana yatanga kuri we nonese urukumva uyatanze nubwo wabugize neza kuri Bibiliya iravuga ntiwajya uvuga ute umva nkubwire abantu barambaje ngo kuki nagiye gusura Justin atangaje ko ubukwe bwanjye bwapfuye na yongwe
baramamagara abantu bo hanze benshi baramamagara barabibaza batari ko pasta kuro bite byawe ati gisekera abanzu urakizi nti ndabizi n'umwana mutoya cyane w'ikibondo ni kuko ngo n'inzoka niyafashe inzoka ntimurye nti rero nange ndi gisekera abanzi urabyumva neza nange nubwo ntari umwana w'ikibondo nange nte nk'igisekera abanzi nge nta mwanzi ngira muri gihe iyo umuntu ashatse ko mubana murabana yashatse kuba de bande uramureka kaba de bande n'ubwo de bande bwiwe ibihe biravuga ibihe bivuze rero umuntu abifata uko byaje iminsi isobanura ibihe so ndavuga nti rero ko nasuye Juste nta kibazo kirimo kuri jyewe igikuru Yesu yaravuze muri Matayo 5:46 aravuga ngo mbese nimukunda bakunda gusa muzaba mukoze iki ngo ibyo nabakoresha bikoro barabikora n'urabizi neza ko bari arabanzi bawe urabyumva neza nimukunda ababakunda gusa banza wumvise nimukunda ababakunda gusa muzagororerwa iki ngo kuko ibyo nabakoresha bikoro barabikora hanyuma aravuga ngo mukunde nabanzi banyu ngo kuko ari bwo so mu ijuru azabagororera bivuze iki rero jyewe iyo umuntu yatangaje ko ubukwe bwanjye bwapfuye kandi butapfuye umuntu agatangaza yuko ushatse umugore wa kabiri cyangwa umugabo wa kabiri wese aba ari umusambanyi icyo gihe rero mba numva jyewe hari kategori mfata mu muntu nkamwicaza ahantu runaka haramushyira ibumoso hari nabo ntuzi iburyo ubu rero abavuze ibyo byose bamwe na bamwe bari ibumoso ntabwo bari iburyo hari abari iburyo hari n'abari ibumoso nanjye nsize ibumoso niyo mpamvu nica ya urumva rero nta kibazo nta kibazo mfa kuba ndi iburyo bw'Imana fa kwandi buryo bw'Imana basta ariko ugicinga nizambo bari so rero ngeze uwo ngo ugende uvuga ngo nahamagaye police imwe mufate mu muhanda azajya yirinda kugira amateni deri nini najyamo azajya arikuramo ubusaje narizi ko imodoka yayo ngo ifite amateni simbizi ngo oya wabimenye ute se nabibwirwa n'iki imodoka ifite ideni tuhizanye ukuri ubwo se aho 15 mwarimo uri umupolisi waruhari bari kumubwirwa n'iki sinanamuzi muhamagara ukavuga ati magarikira yo sinarinzi uwo mupolisi wari we imodoka zari nyinshi urabyize rwari uruvunga nzoka so mbese kuryo urabona reba irusororo waruhari wabonye turafiki zari zihari cyane wabonye turafiki zari ziri mu mugi hafi na ADP turafiki zari ziri mu muhanda hari hateganyijwe inzira imodoka zose ziri mu nyurema turafiki zuzuye mu zirimo ubwo nari kubwirwa n'ikiko yongwe ari muri abo muri zo modoka yagiye cyatagiye abantu bajye basuzuma n'ubwenge bw'abantu n'imvugo z'abantu bazicenshure bazirebe nari kubwirwa n'ikiko yongwe afite imodoka ko imodoka yongwe agenda mu ivatiri ifite ideni tube tubwizanya ukuri Mamwe yabishingiyeho nyine ngo nawe babyigambye nk'ubakoze igikorwa kabisa. Kuba naramugiriye neza havuga nti uyu ndamuzi n'umukozi w'Imana na apotre yitwa Yongwe namugire abantu nibadusubiza. Nagize nabi. Kandi we yakwiciye ubukwe yavuze ko budahari we naje. We yanyiciye ubukwe atangaza ko ubukwe bwanjye bwapfuye budahari. Ariko jyewe ngeze turi mu gikorwa cyo kujya gutabara. Baramufashe. Baravuze bati afite deni. Yatubeshye ko ari umushumba mukuru ugiye gushyingura Theogene nyakwigendera. Ndabwira nti rero numukozi w'Imana na apostle nkibira nashoboka nawe yanamushinguza da niko nabwiye abapolisi nawe yanamushinguza birashoboka rero na apostle ndamuzi rwose ni mu murekure ajye gutabara so nuko ravuze uzira kugira neza nuvuga ngo nibwa bugira neza bw'inkware bwayitaye mu mutego yongwe warakoze kugira ute yakoze kugira ate nacyo ariko noneho yubaha amavuta yanjye bwo namurekuje ntacyo akava akaba yarahavuye yari yaheze yahamaze iminota 40 nyubahe nayo mavuta yanjye kandi we wari umuteze umutego sarabyubaha te kandi none se ninge washyize amafaranga muri mu modoka yiwe ya contravention ninge wari washyize amafaranga muri contravention mu modoka yiwe muri kamera za traffic byonyine kuba atanashimira byonyine n'abapolisi bamugiriye ibambe bati ugiye gutabara nabyo ni ikindi kibazo akavuga ko ariko banamugari nanjye reka mbitekereze mu nyura bwenge zanjye bari kubwirwa n'iki ko yongwe afite ideni wapibira katse ni na plaque z'imodoka yongwe ntazo nzi na yongwe kuba yaranahari simbizi sinari nanabizi naramubajije nabajije abapolisi ntese ababwiye ko yitwa nde batoya va mugende uturebere niba umunsi ati twatubwiye ko agiye gushyinguza Theogene ari umushumba ugiye gushyinguza Theogene ndavuga muri iyi modoka y'imbere cyangwa iriya y'imbere bati ivatiri iyi ngiyi
mfaba nibwo nagiye ndariba nti na poso muraho hari hari musaba mugakira njewe nari ntwaye mama Lionel na madame wanje na Dorimbogo numupasteur twa Jambier batsinda numubishop twa Desire wa Kimironko so urumva mbwirwa ayo magambo bose bari bari mu modoka wabyumvise neza wararenganye so urumva rodo wa urebe icyo kiganda uvuga nanye nakibonye cyo kurugendo Dorimbogo yabisobanuye neza akorana na Kamana rero umuntu aho kugira ngo ashimire wamugirie neza arumva ko hit noneho giye nafate hit ko namufunguje noneho byonyine niba naragize nizo mbaraga zihamagara umupolisi imodoka ye bakayifunga noneho namenye ko mfite hit kuri we ni kufite imbaraga arukora namugirie neza ni Imana ibizi ibya yivuga ngo nahamagaye umupolisi noneho bwo nahitanyemera noneho ko mfite imbaraga zatuba mbwira umupolisi ngo uhagarike iyo modoka akayihagarika nari ayose nari DPC nari komiseri nari ndi kuburyo nakoresha umupolisi mu muhanda ngo ufate imodoka iyi kucyo atamubajije ibindi ngo agacekinga akabanza kareho buri kintu cyose ubiriya modoka nta yandi makosa ifite umupolisi nari kubwira ni checkinga contravention checkinga controle checkinga kamatara ari mazima reba perime reba silence reba ibiki n'iki reba kamapina ari sawa reba buri kimwe cyose kuki contravention ubunamenye ko iyo modoka ifite contravention so rero reka mabwire inshuti zanjye abantu bagiye bagira nibyo bavuga byubaka magambo yubaka y'abantu batekereza neza bakareba neza gutekereza mind ubwayo abubwira ibantu ki Pastor rakoze cyane rero Imana igukomeze Imana igukomeze kandi uje wihangana turi ku isi duranize kugira neza umuntu yaragize ngo can you imagine kugira neza umuntu duza ni bisita dusa abakugira neza bose warabagororeye wowe ibyo ni ibintu bisa abakugira wangiriye neza ntabwo nabyibagirwa nshobora kutagira icyo namuha cyane mushimisha kurenza uko mbitekereza cyangwa bitekereza ariko sinakibagirwa wangiriye neza ibaze kuba afunguje yongwe mvuze ngo uyu ndamuzi ni umwapotre tugiye gushyingura twese rusororo yarangiza akavuga ngo nahamagaye abapolisi ngo bamufate mu muhanda icyo kintu cyumva neza ndacyumva Pastor rakoze Imana igumugisha Imana igukomeze. Oya nta kibazo mfite. Meze neza nta kibazo. Iki kibazo cyo kirahe nimba abantu bashatse kukwicira ubukwe cyo ni igikomere wagize. Cyane bashatse kukwicira ubukwe. Kibazo meze neza ndi bo. Niko salama. Niko bye. Niko bye. Nashukuru Mungu nakurasambaza na ugari. Nakura nyama na ugari. Yego. Kira chochote niko salama. Mungu ni mwema siku zote milele daima. Mungu ni mwema. Yoyote yule. Umuntu nakugira nabi uzamwitura neza. Nakuvuga neza uzabishimira Imana. Umuntu ukuvuga nabi ahutari. Ukuvuga neza ahutari. Uwo niwe nshuti ariko umuntu uzagira muzicana mugasangira chipusi inkoko ubugari biki fanta mukanwa mukarya ndagukunda uri mwiza n'ukuri ku Imana uri umuntu yagera hirya akajya kuvuga yandi magambo aterekeranye mbo uzikira ndiye gukora bene uwo mushyire mu kaboko k'ibumoso tugiye gutegura umudeli umudeli urabuzi nco nyagirwanda abantu badukurikiye kuranago babizi cyane bantu twese twigire muri digital twibagirwa agize hari umudeli haragaseke Mungu wa huruma umva Mungu wa ngiye gutegura umudeli niboneye huruma umva Mungu wa pasta pasta ngiye gutegura umudeli imideli nk'ibiri imideli nk'ibiri imisambaza ubugari ibitoki amasaka ngure n'uduseke nka tubiri tuzazane na poso kano kugusura nshaka kumwihanisha akihana hano hano mwaruno rugo kandi kihananga turi kurya n'ubugari twanzanyeho ngiye kuzamwihanisha biravuga ngo ibyo bintu ni imbere nirwa ntabwo nzaba ndi umukristo ibi biravuga neza mu gitabo cy'Abaroma 8:13 ntimukagire umwenda wari wose turetse wo gukundana uko ukunda undi abashoje amategeko y'Imana nanjye ngenda kubwira ngo nimunkunda muzitonde amategeko yanjye nimuguma muri nje amagambo abwira akaguma akabaguma muri mwe musaba icyo mushaka cyose muzakihabwa kibro so rero kibro aya masezerano tuvuza azaturana twembe aya naga zaturana ubwo ni cyumweru kihe sinzi cyumweru cyaricyo ibyo rero urinda kujya gusabiriza no gusaba byihorera naga ndasabiriza ndese ubundi umuntu yemera icyashoboye ngenda bishoboye ntabwo bishoboye kubera iki nabishoboye sebatuma barimo nyanya amafaranga ariho enye mobe mane nyanya amafaranga ariho nzabura imideri ibiri yantwerano wacu yizanye harya
Mira ni mezi tes ndagukura umukobwa ariko tie tuzaje kuri dunia hii tatizo kabisa kabisa basi sana imani wa mugisha umva ndabara telefone yanjye muri sauti po nzaba telefone yanjye kibo ndashaka guhamagara abantu batatu kuri iki kibazo cyayo ngumbarije cyo mu muhanda kuburyo bibakiriya bisobanuka ako paze sana ngo mwanje bintu wabye oya buretse bintu wabwenge birumvikana no buretse yego mpamagara abantu aba batatu ndahamagara Desire Bishop Desire Desire sinari muri Kenya Desire oya no wundi eh nangize ngo ni Deo no wundi mu Bishop witwa Desire yego eh nipatiye hapa nangize ngo ni Deo uri muri Kenya mimi nataka nireke bishe tatizo ngo ni Deo uri muri Kenya afite umugore ute hano ni urumva yego pasta ndashaka tureke bishe mambo yote tureke bishe mambo yote kwa sababu urumva ngiye kubanza Desire mshati wabikorera oya reka buretse ubacumuga ni ngubandwa ngwakana ubugori aragarama reka abanyarwanda nabo rwose guhakana ubugore ngaragara ko hari igihe umuntu ajya hari akifatira abantu uramugambaniye uwo amagara polisi ngo zimuhagarike urangije witwaza ngo wamubohoye umuntu ari umunsi ni ryari n'umunsi ni kuwa kane kuwa kane uyu nguyu ashobora kuba ari muri church uyu nguyu agira amateraniro kuwa kane ariko mamarioneri ntarya indimi mamarioneri kandi ni ntabera mamarioneri abantu bumve mamarioneri azashyira Albert hanze nakoze iki inshuti azashyira Albert hanze wanjye rwose mamarioneri ni inshuti yanjye mamarioneri wanjye Tugumane mwami haleluya. Nze mama gani mama baba niga. Mwami tugumane. Nabarahuze yagiye gusenga. Yagiye kurekura amavuta. Yagiye kuvuga ati uwifotoreje kuri fiance wawe wese murekure. Nzima ryaye. Nkoko yariye naziru kure ajyanizo. ajyanizo pasite sare rero murakoze imana no mugisha oya buretse buretse duca amazimwe kuburyo ibintu byo mateka abantu bajye bareka kubeshyira turafiki yo mu muhanda babeshyira polisi kirazira kikazirizwa umuntu naba afite amakosa ajya asaba imbabazi avuga ati mfite ideni mfite amakosa ndasaba imbabazi ariko kukirazira kubeshyira polisi yo mu muhanda wowe na polisi ngo mwagiye umugambi wo kugira ngo wemeze yongwe ko muri hejuru ukomeye mwagiye ari yongwe ikintu cyaburakaje wa nuko mwihinwe ukava ngo wabonye ko nkomeye wabonye ko ngo nkaze oya wabonye ko ngo nkaze ngariko aki bro aho kandi kakurya agaki wowe ugira umuntu neza ariko wongeye ngo wabonye ko ngo nkaze kukurusha nanjye karya rwose ayo ni amagambo y'abantu mu izina rya Yesu bantu bavuga ibyabo wewe ariko aho kandi ukaba gakenewe nabi wa Bwana yes umeze ute nabi profete Janvier sava makurusi ni meza uri heza uri ku gisozi hano hari umuntu turi kumwe ushaka kubwino ukuri kwa kuri 16 tujya gushyinguranya kwigendera ngo jyewe nahamagaye ngo polisi ngihagarike ngo aposo yongwe ngo bamufate mu muhanda ibyo bintu nibyo kwa twari turi kumwe nshuti yanjye Oya guys kandi pasa Claude yarahagaritse yarabwiye mu polisi ngihagarike yongwe bamuhagarika arega kantu kariye yongwe oya mese pasteri ko yagiye kwihenura kuri yongwe akamubwira ngo wabanye ko ngo nkaze umfata
urumva icyo cyo ntago cyabayeho cyo kuvuga ngo yahamagaye police kuko twari turi kumwe na Marionette turi kumwe na Pastor Rick witwa Rick turi kumwe n'abakozi b'Imana benshi na dore imbogo yarari yaduhaye lift so rero ntago icyo cyabayeho ariko ibindi byaba bindi ntago nari ntago mbizi ntago mbizi ariko Kristo nibwo bujya mbere wundi hirya y'ubumuntu turi n'abakristo byose ntabyacitse bigomba kuboneka yee rukumva nyine Pastor Claude yari yakoze akantu keza icyabaye ikibi nako yarengejeho yamubwiye ngo ujye umenya ko nkaze ndi hejuru yawe aho ni ryari se yakoze ntabwo ari uko ari hejuru ye nuri hejuru uyu munsi ejo yamanuka hasi akazamuka uyu ni umunyamakuru na Albert Niyonsaba murimo muramfata amajwi arimo aragufata amajwi Albert Niyonsaba ariko mwabagabo Pastor murakoze cyane. Uranyuzwa ariko. Murakoze nanjye ntinyaribu utazanyira muri bungo nafasha amajwi itaba uburenganzira. Sawa. Nabyumvise. Pastor urakoze. Wabyumvise? Nabyumvise. Sawa santana Pastor Janvier. No nabyumvise ariko kubyumva ibyo ntago mbyeme. Pastor sare n'Imana bw'umugisha. Samumane bw'umugisha. Banza wumve ikigutemeye. Arega ikintu warengejeho n'icyo ki? Wewe wagiye ubwira yomwe ngo wari uhari se? Wari uhari. Na makuru numva. Cyangwa ni views bamwishakira. We yamubwiye ngo abonye ko ngo nkaze. None se ibyo byo wabyemeye ko byabaye? Nabyo ndabyemeye. Ugira byemera ko byabaye. Yego. None se ayo magambo yo uyu mubaza utese aya magambo warayumvise? Oya kandi mwemeye kumwe nayo ngo gusa. Wewe mpamagaye nyuma. Twari kumwe na uyu ninde ni mama Marionette Marionette ubwa ngubwa arahose hanyuma ikindi wowe ukuri k'umuntu ujye wemera ukuri nyir'ubwita kwihereye yego ukumve amagambo y'abandi ngo bambwiye nibambwiye ariko ukuri kwa nyirako niko kuri kuzima kuruta ibindi byose. Pastor urakoze ari Imana bw'umugisha. Wabyumvise neza. Pastor murakoze. Oya buretse mbaze na dore imbogo. Arega ibyo byose none nabyumvise. Wabyumvise? Wemeye cyane wowe? Nemeye. Wabyemeye? Nemeye. Yonge nakazambwira ibyera. Urumva? Yonge nazambwira ibyo. Yonge azambwira ibyo ariko muzabe nyine muzabakoze. Na dore imbogo abyumve neza. Dore imbogo nawe ari ku ruhande rwa Claude. Ari ku ruhande rwa Claude. None se ko twari kumwe. Na oya hamagara sa mugakire. Gakire se ntumwemera. Ari kumwe na yo. Nta muntu nge nta muntu njya nemera ku isi. Hapi nta muntu nemera mwemera sa n'Imana. Oya wowe ya wemera icyo umuntu avuze. Sa mugakire se ntumwemera. Ndamwemera ariko simwizera. Ndamwemera ariko simwizera. Nese wizeye. Nizeye Imana. Wizera Imana nyine ibira avuga ngo wizera umwana w'umuntu avumwe yego sibyo yego samu gakire uri kuri Baraka TV mbajijwe ijambo rivuga ngo nahamagaye turafiki mu muhanda ngo nahamagaye turafiki mu muhanda ngo ifate yongwe ngo arimo aragenda ngo umunsi yagushyingura nyakwigenda Theogene aya kuzibye n'abantu babikure ariko gakire kana none se gakire ibyo ni byabayeho Pastor Claude yarangiza kenura kuri wowe gibanze bazo tubyagenze yego hari uburyo twahagaze bwo dushaka kwishyura nyine imodoka yari yafoto ibyo bintu rero Claude nawe bamuhagaritse inyuma yacu nanjye bafashe kumuhagarika inyuma yacu nawe hari ibyo bamubazaga ariko biba ngombwa kubera ko umupolisi yari afite confusion nyine njyewe nikera uruganyana bwiye umupolisi ati apotre ntabwo rwose bitaramubwira ati ni wanyure ugiye gushyingura nde reka twihute rwose umupolisi ahita anambwira ngo wapi gushyingura teo ngo ni umuvugizi ndamuzi uyu nguyu ngo ntabwo muzi ibyo bintu rero abantu bagenda babikurizaho baramwiriho uko bahagaritse
inyuma bahagaritse Claude ari kumwe na Dorimbogo ari kumwe na Mama Lionel. Mu kubahagarika umupolisi aramubwira ati ndi kubona wowe muzi n'uyu ndamuzi akurira mu rurabo y'imbere we nabonye nta mumenya arindi. Kubona Claude yahise aza kutubiba mu modoka duparitse asanga ni twebwe turimo asubira inyuma abwira umupolisi aramubwira ati hari harimo intumwa y'Imana Apotre Yongwe ntumuzi. Niko kuko ni sinzi ibyo baganiriye na kuko naba ngiye kukuvugira ku rutonde wenda akavuga ati muko ibi yayabwira Yongwe ibyo bintu reka mbivuge neza aramubwira ati ehe ntibagufashe kandi ujye uvuga ngo urazwi kundusha. Yego ako kantu niko nashakaga kumva. Ako kantu rero kababaje Apotre cyane nyine yamuvugiye. Na nyuma yaho ngo yaramubwiye ngo ujye wemera ko nkaze kukurusha. Yaramubwiye ngo undekuye nande kutari umupolisi. Twarakoraga turaparika kuko twabuze se umugani. Umupolisi rimba yaguhagaritse ukarekurwa n'umuntu utari umupolisi ibyo bintu biritwi. Umupolisi waduhagaritse araza aravuga ati mukomeze tujya twagenda nuko iyo sene yabayeho ibindi abantu bavuga ni ukubica korode nawe ibyo bintu yahamya ko ari uko byagenda ni uko byagenda korode ariko ngo yarengejeho akantu kabi akase wari uhari wowe ariko wambuca ngo yabwiye aposo ngo ujye wemera ko mwiki gihugu nkaze kukurusha saba ako kantu ni kakurya wowe ntabyo navuze nabubwiye nta mavuta amavuta naho bitaniye saba murakoze saba ugira ibihe byiza urugendo rwakomeje twigendere rata Sasa urakoze. Uranyuzwe? Ndanyuzwe. Uyu niwe munyamakuru wari urimo yari n'umunyamakuru mugenzi wawe. Yo ihangane. Bari bari kumwe. Pasa urakoze cyane Imana guha umugisha reka dusoze ikiganiro. Buriya rero hari icyo bita amavuta yo kwemerwa. Wabyumvise? Icyo bita ikibari. Urwandiko rwo kwemerwa. Abantu tujya tumenya ngo hari abantu bafite urwandiko rwo kwemerwa. Yongwe ntarwo afite se? Uruki? Urwandiko. Arufite. Kuko iyatarugira yari kugumaho. Pastor murakoze rero Imana nk'umugisha. Merci beaucoup. Yego. Uwiteka guhire. Imana ibane nawe. Umugisha w'Imana ukubeho. Uzagira kure. Yego. Uri umutsinzi. Uzatsinda. Abanzi bawe ntibazatsinda ahubwo uzabatsinda. Mu izina rya Yesu. Imana y'amahoro. Mu izina rya Yesu dusenga twizeye dusabye umugisha kuri buri muntu wese udukurikirana muri iki kiganiro ukuri kwa Mwami Imana niko twimitse imbere. Kuze kubana buri muntu wese kumubature mu buryo mwe cyangwa ubundi. Abafite ibibazo bitandukanye abo bose turabasengeye kugira ngo basange ubahumurize bahumurizwe nawe mu izina rya Yesu umucunguzi dusenze twizeye amen. Telefone Albert arazishyiraho umuntu wese udukurikiye mwifuje kuzapfa mbere y'abanzi be kugira ngo bazajye babara ibintu yasize ku isi akoze kabisa avuga ati no muntu we azapfe mbere y'abanzi be ariko asize ibintu bigaragara rwose azapfe mbere y'abanzi cyangwa abanzi bazapfe mbere oya azapfe mbere ubwo se upfuye mbere bajya babara iki abanzi se bagumyeho bakareba iby'Imana ikomeze gukoreye gukoresha baza ubwo ikintu mbifurije se ikintu mbifurije ubwo nyine umuntu udukurikiye azaramba imyaka 90% urukumva ariko niyo myaka yose azagira azapfa imbere y'abanzi biravuga ngo umuntu wabyawe n'umugore abe imyaka 75 bazayivugurure batesa urakoze